Nari ngiye shari dugiye. Madamu. Mukomere cyane. Uraneza wowe. Twari tugiye. Oya. Twari Wageze tugiye. ntaryari. Maze akanya. Ayo madamu, utamumbagaye na telefone nakuguriye. Ariko siniho ngiye kuguhamagara erega. Ubu se Twaganiriye. Sarabwira, sarabwira nusi ko ntamubona. Ayiwe dawe, imbere zara hirya sintabona hano hepfo se kamuriwe purake urusha kwandika umusanzu wawe. Yewe, umeze ute? Ko ndi kubona no mu gahinda, si byagenze bite? Bakuvumbuye kuri mwe? Ayiwe, tubigenje gute se? Mana y'u Rwanda, tubigenje gute? Uri kumva umeze ute se? Tujye kwa muganga, tujye kwa muganga. Nubwo urwaye byasaza n'ikindi gihe, tujye kwa muganga. Tujye kwa muganga. Waba ubiretse. Wowe uretse kuzajya uryari? Ukazajya ikindi gihe. None se ubwo uri kumva ufite imbaraga zo kujya kwa muganga? Ntabwo byabifite, ntabwo umeze nabi, ugomba kujya kwa muganga ukamanza. Meze nabi. Oya, ahubwo tugende tujye kwa muganga, turebe niba wawe wakuvura, ahubwo bakagukora ugakira. Halo, yego, aho data bukwe? Turakomeye, namwe se? Ni amahoro nyine, nagira ngo mbabwire ikibazo cyavutse. Jessica. Nyine wa mukobwa nyine w'inshuti yanjye wari yagiye kuneka, nyine bamuvumbuye, banamukubise cyane, ahubwo ubu ari mu bitaro. Bari mu biti? Ari mu bitaro. Ubwo biragenda ute? Ubwo nagira ngo muri ya minsi 3 nyine twiyemeje yo kuba twamubonye, ko twakongeraho nk'indi 5 kugira ngo turusheho neza. Nyine uwo mukobwa niwo watugeza ahantu ari, kandi ubu ari mu bitaro nyine, ari muri koma tu. Ari muri koma? Yego, byazadusaba ko amanza gukanguka nyine kugira tumenye abashimusa umukobwa. Ariko iki kibazo kigoye cyane. Nanjye byancanze kabisa, nayobewe naho ndi buhere. Oya, turakwakwe ture tubiragenda. Oya, nta turebe ko tubigenza. Sawa. Eh. Urakoze kubimbwira mwana. Sawa, umunsi mwiza. Muraho. Yego. Komere. Komere cyane. Komera. Bari komeye. Mwari muri kumva radiyo? Nari ndi kumva amakuru, nawe urabyumva. Ariko komera. Ndameze neza nyinshi ariko wagiye urabona ariko. Nyine natwe twari turiyo, ni heza, ariko namwe muzahabona. Ariko by'umukobwa wanjye wabuze byo bimeze ute? Shaka umukobwa wabuze, twarabikurikiranye, ntako tutagize, twagiye kuri polisi biranga. Ubwo nyine ubwo natwe twahisemo nyine kubishakira, ubu turimo gushakisha tugenda tumubona. Se mani, mbese icyo gihe yari ari kumwe nande? Amakuru yamushyize? Nyine we twari twamwohereje guhaha, agenda ku isoko, turategereza turamubona. Mbese icyo gihe nta mwari mwavuganye? Byagenze ute ko dukurikije? Nyine ubwo urumva turi gushakisha amakuru, ubwo nyine hari umwana bari bakundana, hari amakuru aherutse kuduha amakuru y'uko hari umuntu ufite amakuru ko arenda kumubona, ngo hari abantu nyine, hari abantu b'abashimusi babonye ifoto y'abantu nyine baganiriye. Ubwo rero mfashije inzego za polisi kugira ngo umukobwa nanjye ndabafasha amakuru. Polisi kuko erega kuri polisi ntabwo twageze, polisi nta kintu Ngo wowe urakomeza ukurikirane umuhungu bakundanaga agufashe, nanjye ndabigenza cyane nawe ari kubikurikirana pe. Nari ngiye shari bigiye. Madamu. Mukomere cyane. Uraneza wowe. Twari tugiye. Oya. Twari Wageze tugiye. ntaryari. Maze akanya. Ayo madamu, utamumbagaye na telefone nakuguriye. Ariko siniho ngiye kuguhamagara erega. Ubu se Twaganiriye, wagenda? ibiganiro byabaye byinshi Oya. ku muntu nari nkumbuye. Mbese. Uzi wagenda kandi arajya kandi. Iba wicaye gatoya, uganira na musaza wawe, ntukeneye kuganira na musaza Tuba wawe. tunagukumbuye, tuba tunagukumbuye. Yes, na madamu wawe twari turi kuvugana ku by'umukobwa. Wa mukobwa yaragiye cyane, ni n'agahinda gakomeye cyane byakaze. Ndakora uko nshoboye kose araza kuboneka. Udufashe, udufashe kandi wakoze kuza. Yego, sawa rero. Weho mana we. Agiye tukimukumbuye. Nta nubwo na muzima tuzabitegura, tuzabitegura. Mwabivuganyeho uri seri? Ndi seri. Uzi ko ingo Aragaruka ejo nyine, ni uko hari ukuntu yari agiye muri agiye muri raporo, hari raporo agiye gutanga. Ejo aragaruka. Ejo araza, niho arafite umwanya. Ejo araba afite umwanya, ejo araza mu gitondo rega. Tambeshe mwana. Ntabwo ndi kukubeshya, ariko ejo araza mu gitondo. Kandi nubwo amayinite agenda amuvugisha ndaje. Hari ibintu maze iminsi ndimo kugutegura, ariko ntabwo ubyumva. Urabishaka? Ntabwo ushaka? Ntabwo nshaka. Kubera iki? Kubera ko natagukunda. Vugisha ukuri. Ni ukuri. Tube duhagaze hano nyine, ntashaka kuba ari abapangayi babibona, ariko nibyo ndagukunda kandi nje muteguriye n'Imana. Njyewe nta nubwo ngukunda. Kubera iki ariko? Oya, ntabwo nagukunda, mfite umukunzi wanjye nakunze. Ikibazo rero, njye mba napanze no kukugurisha mu bihugu byo hanze, nkabona bitashoboka. Oya, ntabwo byavamo, wowe nta nubwo nagukunda. Ni nayo mpamvu ubona nje mba nazanye n'imodoka zikongera zigasubiranya. Kandi ibyo ari byo byose wenda nagukunda si uko. Ahubwo waribeshye, ntushaka uzakunda abandi. Ntari ubwo, reka tugende. Urankunda, ntabwo urankunda? Boss, ntabwo nzigera ngukunda. Boss, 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 Usira cy'abakapo wumva iki se? None ko Aya ya umunsi mwitabiriye ndababona rwose, ndabona nawe biri gucamo wagira aho ari biri kuza. Niko mwanitabiye gusa, bwo ndanabashimiye. Twari tuzi ko iri joro rwose ritari buze guca tuje ku kazi dukerewe, ariko utubabarire. Ntari bibi, gusa bwo ni ukwitabira. Iki icya mbere ubundi ni ukwitabira. Sigara ku rurongo rwose, ngwino, ngwino hano. Ura uhagaze. Utaza kugucika ba nyine. Bose ko mbona wari wavuze ngo ni ibintu nyine bijyanye no gushimuta abantu nyine, tukabona nyine uzi ko dushimuta abantu, nkaba ndi kubona bazanye n'uzana kagashi kakabishinga ko kujya kumugurisha karapfuye. Kari ako byavuye, kara byarangiye, ntange mugurishije. Gusa byagenze ngo nzi ko ngiye kujya guhemberwa kandi amafaranga menshi. Naribi, naribi papa, uzayabona. Ariko kumugurisha aho byarangiye, kense nimba bizaza muri kiriya gihe, kense ako kense niba mbona yakomeje kwanga gutera akavuyo, naribi. Muze plan ubu mufiteho n'izi, reba tumaze amezi 2 turi hano, ngo abashobora no kutugwa bakamujyana, ubwo urumva. Plan mufiteho ni ukumwimukana, nkamuvana inaha nkamujyana mu Dusanga ntawe wari kandi dushaka ngo tubiganireho aha, ariko ntari ngombwa kugira ngo tunabiganireho hari, kuko yazana kubibona biracyari ibihangaye cyane. None bari kugira ngo turebe ukuntu inzira tuzanyunguza zizaba gushaka uriya mukobwa. Hano mukobwa watubwiye ngo uzadufasha, ubwo muri make zigiye kudufasha, kuba bari kutubwira ati tugiye kumanura kuri mirongo 30. Ejo yaravuze ati ngo twari akivuga ati ngo namenye ko bamushinze, ariko bahise bamwica, ubu bari muri koma, ni nkaho navuga ati baramwishe. Ubu turacyari gushakisha ubwo avuye muri koma nawe twamenya aho ariho, ariko tukubona byatinda kuko umuntu kugira ave muri koma bimanza gusaba igihe kirekire. None nani kugira ngo wakoze no kuza, ibintu ugiye kudufasha ngo ni ukumugura, kuba twari turi kumva ariko tubwira ati ngo bashaka kumugurisha, kuko akenshi na kenshi ku mbuga. Bakunze kubyapodinga hagati, turagurisha umuntu abamushaka mutwege ahangaha nta muntu dusanga ahangaha. Ubwo muzahura n'abantu, muzahura wenda umuntu ubibona ku rubuga, ubwo niko tugiye kubifata, nabo bazajya babibonye ku rubuga kumva ni imipangu zacu y'umuryango. Ubwo muri make igiye kuzagenda uca bazagenda nk'umuntu kubera batakuzi, igihe baranzi ndi Gakwaya muri karitsiye baranzi. Ariko wowe ntabakuzi kubera useta wibera mu mahanga, ntabakuzi. Ubwo rero uzagenda nk'umuntu batazi, nk'umunyamahanga. Ubwo uri umukobwa niyo tuzaba tumubonye, kandi nibyo bisaba tuzahita tubibona, bazahita babifunga, niyo mpamvu. Cyane, ndi kumva ahubwo njyewe nazagenda nkababwira ni mfite murumuna wanjye ufite ikibazo cy'impyiko, ubwo njye batanze n'amafaranga arahari, nta kibazo. Kabisa, ahubwo niko bagiye kujya mu ndi kubona amasaha agenda, tugeze hariya kuri butike, urebe ukuntu akantu bafata. Sawa.